bonsoir selon l'occasion. Muraho neza cyane, ese murakomeye, ibihe byiza cyane kuri mwese aho muherereye hirya no hino ku isi, abari mu Rwanda, abari muri Afurika yose, abari i Burayi, abari muri Amerika, abari Canada, abari muri Aziya, abari muri Australia, abari mu birwa, abari hirya no hino hose ku isi. Turabasuhuje tubifuriza nyine amahoro n'umutekano aho muri, hanyuma ariko n'urukundo nirwo tugiye kuba tugarukaho aka kanya. Mbere y'uko ngaruka kuri ino ngingo y'urukundo nashatse ko tuganiraho, urukundo cyane cyane mu banyarwanda, urukundo mu banyafurika. Ntabwo nibagirwa ko ngomba no gusuhuza abantu batakiri hano ku isi, cyangwa se kuzirikana abantu batakiri hano kumwe natwe, ariko banyuze hano kandi tudahita twibagirwa kuko bahanyuze. Bose ndabazirikanye, abakoraga ibyiza, abakoraga ibibi, kuko sinjye mucamanza wabo, ariko cyane cyane nzirikanye abantu bavuye kuri iyi si baharaniraga amahoro, cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Donc abantu bakundaga ubutabera, abantu bakundaga ko abantu babana mu mahoro, abantu babana mu bwumvikane, abantu barenga imipaka y'ibibatandukanya, bose uhereye kuri Abeli tubwirwa muri Bibiliya kugeza uyu munsi, bose ndabazirikanye, kuko iyo hataba bo ngira ngo isi yari kurimbuka burundu, yari kurimbuka wenda igihe kitageze, nk'uko bamwe wenda bizera ko izanarimbuka mu buryo bw'ibigaragara, ariko nkanjye wizera ko isi izarimbuka mu buryo bw'ibitagaragara, kandi nkaba mbona n'ukurimbuka kwayo kurimo kugenda kwegereza. Nimvuga ngo nizera kurimbuka mu buryo bw'ibitagaragara, hataza kugira untera amabuye, kuko kuba baratubwiye yuko isi izazingwa nk'urupapuro, yuko umuriro uzaka ngo umeze nk'amazuku, yuko ngo abantu bazifuza ko imisozi bagwira, biriya byose ni ikigereranyo, cyangwa se ni sens littéraire, niko njye mbibona, cyangwa se ni nako bimeze, kuko n'ibishushanyo iyo bakubwiye ngo inyamaswa irategeka, ntabwo baba bakubwiye ngo uzabona intare cyangwa ingwe iruhande rwawe, ahubwo nuko uzabona igisa nayo kiri gutegeka, cyangwa se ukabona ibisa nazo biri gutegeka. Hakabaho gusiribanga mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko bikaba mu buryo nanone nyine butari fizike, ntabwo ari mu buryo bw'ibifatika ngo tuvuge, cyangwa se hari n'abasigaye bavuga bati Yesu azamanukira kuri uyu musozi, imisozi bakayirwanira, bamwe azamanukira ngo mu majyepfo y'Amerika, abandi ngo azamanukira muri Israeli, abandi ngo azamanukira sinzi igihugu bajya bavuga cya Afurika ngo azamanukiramo. Ibyo bintu byose, niba dushaka kwiboneza koko, niba dushaka kwiboneza, ndavuga kwiyeza, kuba abera. Nubwo mvuga ngo abera, abantu benshi bikabatungura, bakavuga undi si nguyu azanye ibyo abera gute ko tumuzi nk'umuntu uhakana Imana. Ntabwo mpakana Imana, nemera Imana, ibyo ntemera ni ibyiyitiriye Imana, icyo ngicyo ngisubiramo kenshi. Rero niba dushaka kwiboneza, ni ukuvuga ngo keretse nidufata ibintu byose twigishijwe, tugashaka akabati tubibikamo, tukongera tugatangira bundi bushya, kuko twarabeshywe cyane. Umuntu, mbivuga kenshi, cyangwa se si ubwa mbere mbivuga, uwitwa umucunguzi ari we Yesu Kristo, abamubambye, abamubujije gukomeza ubutumwa bwe, abamubujije kubugeza ku musozo, nibo bazanye nanone inkuru y'uko yaje aje kudupfira. aje kudupfira. Abantu bizera yuko Yesu yabapfiriye, nabyo ni byiza, bifite aho bibavana bikagira n'aho bibageza, ariko biratangaje kubona umuntu yakwizera ko Yesu yamupfiriye, ariko akifuriza abandi bantu, cyangwa se akifuriza abantu urupfu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, cyangwa ugasanga wishimiye ko abantu bapfuye, cyangwa ukishimira ko abantu bababaye. Ibi ngibi ndi kubivugira ko muri kino cyumweru maze ntari hano, hari umuntu wabaririje aho ndi, abibaririza atari impuhwe amfitiye, atari urukundo mu by'ukuri amfitiye, ngo noneho se ngo yagiye hera,
ngo ngo akanwa ngo ke ngo katajyaga ngo kazibwa ngo noneho ngo ari hehe, ngo mbese ukumva ashimishijwe n'uko ntahari cyangwa ko ntari kuboneka. kandi nta n'ikintu nzi ngiye dupfa kifatika, ntacyo nzi usibye nyine ibi bintu by'imyemerere mba nza nkavuga ukuntu nabihawe cyangwa se ukuntu nabibwiwe, ukuntu nabitumwe. Nabibabwiye ubu butumwa nabutangiye ahagana za 2009 nibwo natangiye ino nzira. 2018 nababwiye ahantu nagiye, ntabwo ari ibanga. Nagiye i Bugande, ni ubwa mbere nari nsohotse igihugu ahari niba ariko nabivuga, ariko narerukaga gusohoka igihugu 9 mpunze, hanyuma nyine nabwo sinamaraho igihe kinini mpita ngaruka. Niba navuga ngo nari impunze kwa kundi jenoside ikirangiye abantu benshi bumvaga bagomba gushwekura, mpita nongera ndagaruka, ndavuga wapi, nta mpamvu yo kuguma hanze. Rero 2018 mu kwezi kwa 7 hari ubutumwa nahawe burimo ibintu byinshi harimo iby'uko mu Rwanda aribwo butaka butagatifu. Ari naho natangiraga ariko ntabwo aribwo nari nyitangiye, ahubwo nari narayitangiye kera, African Holy Land. uyu munsi ubutumwa burahari, kandi nkomeje kugenda nkabakaba ngo ndebe ubutagatifu bw'u Rwanda aho bushingiye. Mbibona bimwe, ndabibona ibindi nkabirota, ibindi nkabihabwa, ibindi nkabishyirwa mu bitekerezo, ibindi nagenda nkabibona bimeze nk'aho ndimo kureba ikintu kuri televiziyo, hanyuma hakabigiye mfashe umwanya nyine ngatuza kugira ngo mbanze ntureze numve neza, niyumve numve niba koko ntarimo kuvangirwa nk'uko abantu benshi bamwe baba babimbwira. Nibyo ngomba kubanza ngatuza nkamenya niba koko nkiri mu mwuka w'igihe nahabwaga ubutumwa, ndetse nkanitonda kugira ngo ejo ntazavuga ubwo ntagomba kuha mwebwe abaturage, rubanda rw'umwami, rubanda rwa giseseka. Nuko iyo umuntu avuze rubanda nabwo hazamo izindi contradiction. Uvuze rubanda nyamwinshi, ntabwo ari rubanda, ntabwo rubanda ari izina ribi, mureke kutwangiriza ikinyarwanda. Rubanda biva ku nshinga kubanda cyangwa komatana, gufatanya. Abantu biyumvamo ko ari rubanda mwese ndabashuhuje, abumva batari rubanda mu byihorere. Jewe ndi rubanda rw'umwami, njye ndi rubanda rwa giseseka, ntabwo nta kintu bintwaye kuba rubanda. No kumva uri rubanda nyamwinshi ukaba ufite icyo ushaka kuganishaho, binakuregarde ubwo, cyangwa se nawe n'uwumva wenda rubanda imucumuza, ibyo nawe biramureba. Ntabwo tuzajya tugenda tuvana amagambo mu kibonezamvugo cyacu, mu nyunguramagambo zacu, ngo amagambo amwe tugende tuyakansoringa ngo kubera ko hari abantu bayanduje. Niba barayanduje, ahubwo twebwe tuhereyeho iki? Tubereho kuyeza, tubereho kuyakesha. Rubanda ni ijambo ryiza cyane. Rubanda bivuga abaturage, abanyagihugu mu Kirundi. Iki kintu cy'urukundo rero twakagombye kugirana nk'abanyafurika, nakitekerejeho kubera nyine uwo muntu wavuze ngo ndi hehe, ngo kubera iki ngo ntarimo kuboneka, ngo wumva nyine n'agahinda, biteye agahinda kuba wakurikirana ko umuntu kanaka ahari, ariko ukabikurikirana atari impuhwe umufitiye, ahubwo ugamije kugira ngo umwishime hejuru, kandi nawe wambaye umubiri. Wenda yararwaye, wenda yararembye, wenda afite ikindi kibazo gikomeye gituma atarimo kugaragara mu ruhame, hanyuma wowe ukazanwa hano no kugira ngo umwishime hejuru. Ntabwo ibyo bintu ari byo. Mu Rwanda ntabwo bibaho. Ntawe usekana umubiri, ntawe usekana umukobwa ahetse umukobwa, niko mu Kinyarwanda bavuga. Baba bashaka kwerekeza ku bakobwa wenda bashobora kujya gutya agatwara inda cyangwa akagira urugo rubi, noneho ugasanga hari umugore urimo kumuseka kandi nawe afite abakobwa hariya hirya, ejo nabo bashobora gushaka nabi cyangwa se bashobora kubyara bakabyabyariye mu rugo. Umukori bivuga kwa kuntu usanga umukobwa nyine wasaga neza, igihe kigeze agashaka, yashatse nabi cyangwa se yabyaye atari yashaka, ahita agira umukori. Nyine umukori ni umwanda umujyaho,
akenshi na kenshi uba ushoka inyuma ku ntege, za ntege nziza zari zirimo amaribori ugasanga zagiyemo imikori. Nyine nicyo bisobanuye. Bivuze ngo uwo mugani ufashe ukawerekeza ku bantu bose, ntabwo wakagombye kwicara ngo wumve wishimishijwe n'uko Mugwiza atarimo kuboneka kuri social media uno munsi, cyangwa ko nta kiganiro aheruka gukora. Niba koko kandi noneho ikibabaje ugasanga benshi babikora ni abantu bari mu madini b'abakristo. Ako ngako wenda reka twe kugatindaho, ariko wenda mvuge no ku kindi kintu kirimo gutrendinga cyane cy'umukobwa uvuga ko atazi intabire, atazi ngo ntabwo azi intabire, ngo ntabwo azi inturusu, ngo ntabwo azi, uriya mwana ntabwo ari amakosa ye. Ariko nabonye hari n'abanenga umunyamakuru wamubajije ngo ko yamusetse. Ese umunyamakuru yari kubigenza ate? Umunyamakuru yamubajije mu mujyo d'abord w'icyo uriya mukobwa yaje avuga ko ashaka gukora ibintu bijyanye n'umushinga w'ubuhinzi. Hanyuma uwo mushinga w'ubuhinzi, umuntu arashaka gukora umushinga w'ubuhinzi ntazi n'amasinde, cyangwa se ngo umushinga ngo wo gufasha abahinzi ntazi n'amasinde, ntazi n'intabe. Cyakora wenda byazamufasha kubyigiramo. Ariko reka turebe kuri iki ngiki. Njyewe navuga ko ikibazo kinini dufite mu Rwanda ni umuco wacu urimo gucika tuwureba, cyangwa se n'ukuntu nyine muri rusange ishyanga riri kuzima rikazima buke buke, ariko abantu bamwe bakaba batabibona. Ishyanga ririmo rirazima kuko iyo wabanjije kuzimya ururimi iyo wazimirije abantu ururimi ukazimya umuco, ugatuma hatabaho relation intergenerationnelle. Reka nyite gutya, ngo bipfuye kunzamo gutya, mujya munseka ko nkora n'amakosa mu bijyanye n'ibintu mvuga. None se ko nyine bijyanye nayo nize ukuntu angana, ariko sorry, ayo nize ndayashimira Imana kuko amfasha kubona ibyo nkeneye mu buzima. Ni ukuvuga ngo relation intergenerationnelle navuga ko ari imishyikirano hagati y'ibisekuru, imishyikirano hagati y'ibisekuru birimo kuvuka n'ibirimo kuvaho. Ni ukuvuga ngo abantu barimo kubyiruka bari mu myaka 20, hakaba ari ahantu bagomba guhurira n'aba 80 cyangwa se 100 bakaganira batagamije kurwanira, batagamije kugira bya bindi bita ngo ni conflit de generation, yego. Bakaganira batagamije kurwanira ibisekuru nyine, ngo umwe yumve ko ibyo mu gisekuru yabayemo ari byo byiza, undi yumve ko ibiri mu gisekuru arimo kuba mu uyu munsi ari byo byiza, ahubwo bakaganira bagamije kungurana ibitekerezo ku bijyanye n'ukuntu umuco n'ururimi byabungabunga. Ntabwo icyo kintu kirimo kuba, kandi hari abantu bakuze cyane, hari n'abandi bakiri bato cyane. Noneho ugasanga ku mashuri baragenda bakajya kubigisha nyine amaforumire, kwiga amashuri asanzwe. Rimwe na rimwe ugasanga abo bana ntibaniga no mu Rwanda, biyigira hanze, biga mu muco utari uwabo. None se urajya kumubaza intabire nyine ako ananirwe na dodo? Kandi n'abacu n'abanjye nuko mutuma ndi kuvuga gutyo ngo mugire ngo nshatse kugaya uriya mwana. Icyo ndimo gutekerezaho cyane, icyo ndimo kugarukaho cyane ni ibijyanye n'ukuntu amashuri cyane cyane ayigishiriza hano yakagombye gufasha abana kumenya ibintu byo mu muco wabo, ibintu bazabamo umunsi ku wundi. Ejo bundi tuzajya tubone dufite n'ubundi abayobozi bameze kuriya. Usanga umuyobozi aratuyoboye, ariko ni wa muntu utazi nacwa ku bijyanye n'abaturage, ubuzima babamo. Urumva rero cyaba ari ikibazo gikomeye cyane, kandi koko niko bizagenda. Kuko none se ko aribo barimo kwiga, ko aribo barimo guhabwa uburyo bwo kwiga, cyangwa se ko aribo banafite n'ubushobozi bwo kwiga, urumva nyine igihe kizagera uwo muntu utazi namba mu bijyanye n'ubuzima abaturage babayemo ni nawe urimo guhabwa kujya kubayobora no kubatekerereza. Cyane cyane ko mujya muvuga ngo leta iradutekerereza. Ubwo rero nyine leta idutekerereza, mu byumve ko iyo leta idutekerereza mu myaka 10, 20 turaba turi gutekererezwa na bariya batazi na dodo. Uko nguko bimeze. Ariko nkavuga ngo ni iki kirimo gukorwa ku buryo ku mashuri abana biga ibintu bijyanye n'ubuzima bwabo, ubuzima babamo bwa buri munsi. Ni byiza ko tukiga za tekinoloji, tukajya kwiga hanze, tukajya kugira gute, ariko hakagira n'uburyo abantu bigishwa mu muco wabo. Rero wenda mutaza kugira ngo natandukiriye, navuga ngo ndahari
ariko ndashimira cyane cyane abantu dukomeje gukorana, abantu duhurira muri biriya bijyanye n'ubuvuzi cyane cyane bwo nkora bwa kinyarwanda, nkabaha imiti itandukanye, abandi nabo tugahurira nyine mu buryo bundi butandukanye tugenda duhura, cyangwa se tugahura no kuri social media. Ushatse abo duhurira muri biriya bijyanye n'ubuhinzi bwa ziriya mbuto ndimo kugenda mbaha, zirimo linseed, chia seed yo ntabwo navuga ngo ntanga imbuto cyane, kuko naje kumenya ko hari na kampani ibikora, nsanga gutanga imbuto bitarimo cyane, ariko ndabaha linseed, ndabaha kamomille nayo iracyari hari nkeya. Hanyuma dukomeze tugendane nyine, dukomeze dushakisha ibyo biti birimo kugenda bizimira, dukomeze tubibungabunge, dukomeze tugende dushaka n'ibyo biti bitabaga hano mu Rwanda ariko bishobora gufasha abanyarwanda. Ushatse rero wampamagara kuri 0788350667. Baba damu mufite ikibazo cy'amavangingo, baba ni mufite ikibazo cyo gutera akabariro b'abagabo, b'abakobwa bataciye imyeyo, mwese nyine nimero murayibonye. Wanansanga kuri social media zitandukanye, ariko hari n'indi nimero nayo nkoresha 0734947655, yo yiri kuri WhatsApp, ukambwira ikibazo ufite.